ubundi Regis ni umu legend muri showbiz, muri cinema, sibyo? Man yakoze byinshi, yahinduye ibintu byinshi, yazanye ibintu challenge nyinshi zitandukanye muri iyi game kuva muri Afrimax. Ntabwo rwa rwego ruhambaye kuko ndahamya neza ko 80% rw'abantu bari kumva Ago bakakanya, sibyo? Havuyemo bazi Aga nk'umunozi nk'umupromo, bazi ko ari Aga promoter, ariko nta kintu tuzi ya promoting. Ntacyo ntabwo ngiye kuvuga havuka cyangwa se turi muri show kugira ngo bakakanya tuhe tumubona. Ni Regis. Nutazi ko ari Regis, uwo muntu sinzi kereka bugitama mboga cyavutse ejo, sibyo? Regis yubatse Miki 0 up to Z, sibyo? Ariko ka kantu ko kuba urumva iyo umuntu aba umwami yahaye amata, urumva bamwimye amajwi, cyangwa umuvura ijisho bugacya akarigo kanorera, nibyo byaje kuba kuri Regis. Regis arabwubatse cyane, Miki ni cyiza physically ako kantu urakumva, urumva? Miki nareke kujya shotora noze Regis, kuko ntabwo igisubizo ari ukwicara bahererekanya amagambo kuri iyi. Regis nawe urumva nk'umuntu w'umugabo ntabwo ko yari guterana amagambo n'umugore, sibyo? Ibyo ni bya bindi n'uruca abana. Wese kandi mbaswe kandi mbahereza ikaze, mbashimire cyane by'umwihariko kuvuza subscribe n'abatarakora mubwira ngo none mwikore ujye baratu mu biganiro bigiye bitandukanye. Reka tuguhe ikaze nanone tubabwire ngo mugubwe neza muherereye hose, twakira n'umuntu turi kumwe hano. Bimeze bite? Fresh. Wowe sabwo bimeze ni sawa cyane. Nanjye rero ni amahoro. Ubundi wariye wahaze umeze neza, bamungana ngupfa kwa nisi ndiye mu gifu nihagiye. Uravuga ngo wasinze wanahaze? Ntabwo nasinze, ngimeze fresh. Meze fresh. Okay. Nagira mubwira abadukurikira no tujye twaganira abantu bazi kumenya ngo turi kwe nande. Ikinyafrika original, Sajo, Rova, nibyo. Nitwa yawe. Nitwa Sajo, cyangwa nyite Ikinyafrika original. Ikinyafrika original. Ubundi ninjye munyafrika wa nyawe. Ushingiye kuki? Ushingiye kuki? Kuko ndi umunyafrika, ndi umwirabura, ndi umunyarwanda. Ibyo ndabyemera, ariko ngo wanyawe u Rwanda ari umutima nuko abandi Ikinyafrika original. Nyine araho n'aba diaspora kandi ari abanyafrika. Arabikora ko umunyafrika. Nyine ko ngende Ikinyafrika original simvangi. Mama ni umunyarwanda, papa ni umunyarwanda. Ndi umunyarwanda. Nimba nararenga n'umudugudu n'uyeko. Afrika wenda bavanga wenda mama ni umunyarwanda, papa ni umunya South Africa cyangwa muri Egypt. Bose nimba mama wanjye na papa wanjye bakaba batararenga umurenge batuyemo. Urumva? Nta nuko bishoboka. Wenda ngo urumva ngo tuvuge ngo mama wanjye byande tujya tuvuga ngo umusaza napfa muri quartier. Ujye urira ngo wasanga mama wanjye akaba atarigize ajya no hanze gahure na munyamahanga bahuye nawe nkaba mbizi neza ngo umunyarwanda pure kabisa. Baba ndio nyene murabimba rero ni Sajo turi kumwe umunyafrika Ikinyafrika original bro, kandi nkaba ndi umukonyine w'Umusanze. Umukonyine w'Umusanze. Umukonyine w'Umusanze. Hari nabo babaho. Ndabona n'abashi Nyagatare babaho. Se bameze bate? Wese reka nkubwire, nimba ushaka kujya kumva umutipe w'Umusanze avuga amahamba, babyita amahamba, avugira inka amazina y'inka, kandi inka tuzi ko ziba mu Mutara no mu Rukari, urumva? Ubwo yabimenye gute? Umuco nyarwanda kandi twe turabanyarwanda. Nyine turabanyarwanda. Rero ari umukonyi n'Umusanze. None usanga reka nkubwire umushi wa Nyagatare. Reka nkubwire umushi wa Nyagatare. Nufata umuntu wa Nyagatare ujya inyama akanywa n'amata icyarimwe umunsi umwe, uwo ngo ni umushi wa hehe? Yarengeye kumesha ninga nze ohirigiriye twajyaga uno umushi wa Nyagatare. None se ntabwo urabona umukonyine w'umushi? Umukonyine w'umushi. Uwo mukonyine w'umushi rero nawe ubwo yaba ari umushi
uvangavanga ibyo bintu nawe. Ni umukonyi nawe ubwo wigize umushi. Ni umukonyi niwe ugize umushi. Yego. Ntabwo ndamubona. Ntabwo uramubona? Ntabwo ndamubona. Ukajya muri resitora ahantu ukabona umuntu araruye kawunga ashyizeho inyama agasaba inshyushyu. Agahita asaba inshyushyu. Turumva ati iwacu ati ni Nyagatare. Kandi ari umushi. Oya urumva babaye umushi. Umuntu ntabwo ugomba kera mu muco wa kera. Iyo wahitagamo ikintu kimwe. Niba wariye inyama ntunywa amata. Niba wanyoye amata nturya inyama. Noneho hari n'abasanga umuntu ngo iyo bafite ifamu hegitari 5 amara kurya kawunga n'inyama wa. Hari n'abasanga butaka urumva babakonyine akarya indagara agahita anywa n'amata. Indagara zimwe bita Rwakadigi. Indagara bita Rwakadigi ubusirimutse. None se iyo uvuye kuri bya biboro byo mu ishyamba ukajya ku indagara zose uburyo umuntu agenda atera intambwe ya mbere akagwa agatera iya kabiri. Nese uragira ngo umuntu uvuye aho hantu nyine urumva agura agafi cyangwa inkoko ubwo nyine ubwo ari umusango butaka w'umukonyine. Ayabyo ntabwo bikibaho ahubwo uriya muntu ari kwisobanukirwa akasomeza indagara n'intozi. Kireza yakwiye kirazira. Reka buriya byose byari amateka ariko ubu ngubu usanga umutunzi n'umworozi batandukaniye. Ntabwo byumva nyine ndi kukubaza wowe. We nsobanurira. Umworozi arwara ubworo. Ariko umutunzi buriya yoroza n'abandi. Iwanyu muri abatunzi muri aborozi. Iwacu se hacu twarahigaga no twarabumbaga. Yewe mva mama wabumbisha. Ubwo nyine ni niwe mu bantu birwanyaho ubu bakaba basigaye bazi gutandukana. Ubushatse watwirukana ku butaka ubu ni ubwacu. Ubu ni ubwacu. Hano bagiye baza ari abanomadu ukuntu Rwakadigi nyine mu gishanga wari uzi ukuntu bazikura. Ayo bitaga imigoya. Twiga pirimeri ari ukuntu twajyaga tujya kwa kundi kwa gatanu mwazanaga amazi yo gukoropa. Nawe ntabwo utandukaniye nanjye. Urumva tugatoroka tukajya kuyavoma hehe mu gishanga. Karuruma Igihogo. Nigaga Igihogo. Igihogo. Hano Karuruma. Tukamanuka epfo mu gishanga. Kandi wavuye mu rugo wanze kuyazana abana banaguhatiye kuyatwara kuko babizi ko bitabirukana. Tukagenda tukajya kuvoma. Ubwo twaga tugiye kuzana iki ngo kuroba amafi. Rwakadigi rero siba nawe urugenzi bacu. Urumva buriya icyo namaze kubona ibintu byose turabisangira. Erega turabisangira ahantu biba bitandukanye. Turababumbye ubutaka ni ubwacu n'ibirimo ni ibyacu. Iyo mutangiye kuramuza kutwinjirira ibintu byose turabisangira kuko ushobora gusanga nk'ubu ngubu uyu mutipe uri kuri kamera ni cameraman sibyo. Ariko undi mutipe ushaka kuza ku ruhande cyangwa tufate nk'abantu bari mu event runaka ugasanga afite telefone nawe ari kugira utari gukamera sibyo. Undi phone man. Noneho umuntu urumva ugasanga nyine wenda kera nibwo akazi ka photography nabo cameraman bagafataga nk'akazi gaciriritse cyangwa gasuzuguritse ko kanya n'akazi gahagaze neza ni kariyeri ihagaze neza abantu benshi barabibona. Noneho ugasanga umuntu avuga ngo cyaha cameraman kandi nawe ari ku telefone. Bose barakora ibintu bimwe ariko buri wese afite ko we yishyizemo imyumvire. Bino byose tuvuga ngo abango abumwuga cameraman w'umwuga akomeza bikore abandi bamuhereza umwanya. Noneho bana musi b'indiscipline ngo gafotoza ari gafotoza aka photographe reka tubagarukeho. Nanjye ndo photographe mu buzima busanzwe pe ariko ugasanga umuntu arambwiye ngo gafotoze agahita arakara. Ngenze umutipe umuhamagaye gafotoze kandi ni umufotographe undi afite fame hano mu gihugu shaya itashira na kamera asakitendera hanyuma gahima nde nyine ni kwa kundi temishami ugicayeho. None se kuki umuhinzi akazi ke bakita gute? Umuhinzi umuntu wigisha umwarimu cyangwa umwarimu
ikinyarwanda ariko cyiza ni umwigisha. utwara imodoka Ni umushoferi. Umushoferi ntabwo ari ikinyarwanda. umuntu ufotora Gafotoza. Umukameramani ni umukameramani. mwahetse gufunga Umukameza wakamejeje. wese cyangwa se ugere mu bukwe ubwere munsi utanga itangazo umuntu ukenera kameramani cyangwa fotografe umubwire ko nitwa Saju we nurenga kuri ibyo tuzamuhana. Oya biranoroshye. Najye ndambaye imyenda byanditseho. Ntabwo bose bazi gusoma ariko hari n'abarwaye amaso ahantu uhagaze atabibona. Bitanga avuga ati MC babwire ko nitwa Saju apana ibya gafotozi. Iryo zina rero ntabwo bazanagibuka. Ahubwo wanyita gafotozi kugira ngo n'undi muntu yumve iryo zina yumve. Agawubwiye n'icyo urimo urakora. Urumva yumva agaciro k'ibyo bintu nkora. None so umukinnyi tumwita gute? Nyine ni umukinnyi. Urumva nibyo bindi ngo ese ko abantu bashaka guhindura ibintu ese kuri kunyita umukozi wowe sitati yawe ni iyihe? uravuga njyewe se oya turi kuvuga hari umuntu ariko reka nkwereke hari umuntu nyine ufite confidence zile hari umuntu ufite confidence navuga kuri over confidence zirenze bya hatari sibyo we akumva ko kariyeri cyangwa se ikintu akora akaba atari proud yacyo urumva cyangwa se like okay turakoza hano ngasanga bano umuseriveri sibyo amusuzugura akazi kiwe urumva kubera akazi nkora ko numva ko karenze sibyo ariko uriya afite akazi kiwe nyine niyo stati yiwe noneho inuza udafite nako kazi amenyere ko bamutunze kira kito nyine nta kintu we yikoraho we abona biza ukabona bizi wabo cyangwa se mu buryo bumwe cyangwa ubundi agasuzugura wa museriveri cyangwa wa mukameramani cyangwa wa muntu uri aho ngaho uri mu kazi kiwe runaka mucoma ikiromva ariko uri afite stati ariko ngo nta stati afite kakanya bavuze ati abakora ibi bintu bazi hano bazi sibyo kereka yo hamagaye abimbura mukoro muzi nibwo yabona stati ugasanga arimo arasuzugura uri gukora akazi runaka rero nta mpamvu yo kwicara ngo ubone umuntu kuko ari mu kazi gaciriritse ku giti cyawe kuko inyuma y'uwo muntu ufite akazi gaciriritse hari undi ufite akandi gaciriritse kurushaho sibyo ngo umusuzugure kuko umurusha ubushobozi anytime bro byakunda. Njye uzi ikintu maze kubona maze kwiga buri kintu cyose ukora jya wihatira kuba professionnel muri icyo kintu ugikore neza. Ariko ibyo twari turi kuvuga tugaruke ku ba cameraman n'aba photographe bro si ibanga twari no guca ku ruhande amafaranga arakonta amafaranga arakonta reka mubwire muri privé no bivuza muri leta bakirwa cyane nimba ari cameraman waguze cyangwa photographe waguze kamera y'ibihumbi 200 wahoze uri kuyibona ahantu bari kuyicaracaza hano hiki sibyo hakaba hari ufite iya miliyoni abantu batanga karite zingana ntabwo bishoboka. Rero bajya batubabarira n'abantu mwe mwabakiriya mwe rumva iyo umuntu agwaye package abari ama package atana turanabibabwira hari package zitandukanye iyo umuntu agukubisaga package ugahita wireberamo kandi gatoya ngakangaka nako kanagapongoza ukajya bakavuga ati urabona unkuriye nkaya none nagoze ashobora kukugereka hereye nko muri 1/2 kirimo. Ariko ikintu gihari maze kubona abantu bamaze gusirimuka baza amafoto meza bazi ibijyanye n'amafoto ariko bijye no kumenya amafaranga kugira ngo ibyo bintu ushaka ubibone nyine ntago urabisobanurira wabimusobanuriye ukamwereka ikintu ukuntu kimeze ariko akanangira umutima urumva nk'urugero urumva mani boro zacu abantu babyitiranye zibarwa mu madolari urumva niho haba ikibazo zibarwa mu madolari usanga ifoto yari guprintinga wenda ibiceri 200 sibyo y'idolari zamutse kwera ko impapuro zazo zituruka hanze nagazi n'amapuro zisanzwe
zituruka mu Bushinwa, ntabwo ari zino mpapuro zituruka za Kenya. Urumva uhita bazamura ugahita usanga igeze nko kuri turasi cyangwa bongera ibindi biceri, sibyo? Alubumu baba bashaka zituruka hehe? Za China. Nta kintu dukoresha gituruka inaha. Kamera zo habaho China hakaba na Dubai. Urumva habaho China hakaba Dubai, hakaba na Europe. Urumva ibyo bintu byahura man? Ntabwo byahura. Reka ngira ngo tuve kuri icyo cya photography na videography. Umuntu udukurikiye ukeneye serivisi murambire ukuntu ibona ibintu muzabibura mu gikari. Okay, ukeneye izo serivisi wansanga inbox kuri nimero yanjye 0785566205 cyangwa ukajya kuri Instagram yanjye ni Sajo250. Yes, ngira amakuru no kuba wabona amafoto meza na video nziza wanyura kuri nimero bakubwiye cyangwa se kuri iyo Instagram bakubwiye. Uri kwikoza imihanda bimeze bite ku mihanda? Imihanda yanyereye bro, imihanda yanyereye byakomeye. Bamwe bari guhana ngo ibyo bambariyeho, abandi cyokora bro, reka mbabwire ibyo wambariye haba ari iki? Bari guhana ibyo ababyeyi babo bambariraho, ubwambure bwabo. Uravuga ubwambure? Ugiye naguha ka mama wawe. Can you imagine? Ukivuga kugira ngo ni saga imaze iminsi umuntu atayumva ibyo ari byo. Nagira ngo iyi saga dusa n'abayihera kuri scratch nahegeze uyu munsi, dusa n'abivugaho, dusa n'abadatanga n'inabanya birango biremewe. Ubundi kugira ngo tubize kuyimenya neza, reka duhere ku bantu babiri. Hari umuntu bita Regis na Miki. Ariko Miki turi tumushyize ku ruhande, turi kuri Regis na Aga. N'abantu uzi gute kugeza uyu munsi? Ubundi Regis ni umu legend muri showbiz, muri cinema, sibyo? Man yakoze byinshi, yahinduye ibintu byinshi, yazanye ibintu challenge nyinshi zitandukanye muri iyi game kuva muri Afrimax. Na mbere yaho na mbere ngiye ndi kumubona muri Afrimax ko niho tumuzi, sibyo? Azana ububoro bwa captain yikorera, ari mu bantu bizaniye content yiwe kandi atajya ahindagura, aguma ari muri nuzi imwe. Urumva nta kantu kamwe nyine tangiye ari military. Urumva yatangiye ari Captain Regis, ariko ukuntu yakoraga military love. Zira boro baje kubahaga, baje kubibabuza, niyo makuru ahari. Wari muvuga ngo yagiye akora ibintu bigiye bitandukanye, ariyo byatwe tubasha kuba twamumenya. Yagiye akora ibintu bitandukanye. Uriya mutipe man yirwanya tu, ni nkuko tubona abanyakso ukuntu bagiye bakora, urumva bakoresha no dutelefoni nini man. Iterambere ugenda ubona ko bigenda biza, kandi tujye tubaha nitubona umuntu akora ikintu kikaraninga tujye tumuhinda bose. Ubu ni Regis wavugaga cyangwa se Captain Regis nk'uko abantu benshi bamaze kumenya, cyangwa se Kadahombe ariko na Manase ko bagiye bamwita. Noneho Agawe n'umuntu mbere y'uko tugera uyu munsi, wari umuzi gute mbere y'uko tumumenya muri iyi saga ya Miki maze kugeramo tutaragera? Aga rero muri entertainment ntabwo ari umuhoboka, sibyo? Ntabwo ari umuhoboka, ntabwo ari umuntu waje yitura amapa, sibyo? Ni umupromoter, urumva? Ariko yaba umupromoter yagerageje gukora no kudirectinga indirimbo biranga, urumva? Biranga pe, ubona ko byanga ko ari ishusho ubona nk'umudirector akavuga ati iki kinyejana ntabwo iri shusho ribaho, sibyo? Ni nibyo nanabimenyeje ubundi yakoze ubudirector biranga. Then Aga tumuzi nk'umupromoter bisanzwe, bone no mu cameraman yakoze no cameraman biraho, urumva? Rero Aga yaje ko ibyo nibyo muziho. Aga yagize gutya akora erreur nk'iriya twari twavuze ngo yakoze yo kujya mu buhanzi kuba umuririmbyi. Aga yararebye abona kuba umupromoter bamwumva izina gusa bumvira ngo Aga, yumva hari isi bimunyuze yataka imihanda. Utaragera aho ngaho nagira ngo tuye kuri Aga w'icyo gihe. Eri Aga uzwi ku rwego rungana iki, uzwi n'abantu bangana iki,
bitewe n'akazi yakoraga. ntabwo rwa rwego ruhambaye, ntabwo rwa rwego ruhambaye, kuko ndahamya neza ko 80% rw'abantu bari kumva ago aka kanya, sibyo havuyemo bazi aga nk'umunozi nk'umupromo, bazi ko ari aga promoter, ariko nta kintu tuzi ya promotinze, ntacyo nzi. Ahubwo ikintu navuga twakabaye tuvuga ni kwa kundi twitiranya mu bintu ukavuga ngo ngende umupromota ariko utari umupromota. Bano batipe bakunda gukora ububoro bwa nka ujya wumva umutipe bita Kelly the speech, ni Kelly the speech, muri the speech akunda gukora ububoro bwo kugira inama nka kura n'ububoro bukunda ko Abagayeri bakora nk'abagayeri ngo kumotiva abantu, nibwo aga yakoraga. Rero sombaze nimba ari bwo promota yavugaga, kuko nta kintu nzi ya promotinze, ntacyo nzi. ngira ngo n'abantu bari bamuzi nka aga promoter ariko batazi izina rye, bari ko umuntu yabyera batazi isura yiwe, ngira ngo ni mu buryo bwiza itandukaniro ryiwe na Regis. Niho bitandukaniye. Regis twe tumuzi nk'umwacteur, dufate ko ababikoze neza, ni bya bindi twavugaga abantu, hari abantu bafite state. Ese wowe ko ikunanga mikoro ukabura umunyamakuru, yewe cyano ndiki photographe umunyamagambo bakakanya ndo umunyamagambo, urumva ubwo niyo state mfite akakanya, ariko nyuma y'ahanga ndi umuphotographe, sibyo nanjye ndi n'umusocial media influencer, sibyo rero aga nahubwo we ntabwo yarazi state yiwe. ngira ngo ahantu nahereye ngira tuze kwitwara ku murongo, tuze gusobanurira abashaka, tuze kwisobanukirwa neza, tumenye noneho n'icyo bapfa naho biva naho bijya kugeza uyu munsi. Aho twavuze kuri Regis, Captain Regis, tuvuga kuri aga promoter before yuko iyi saga iri buza gutangira, ariko nyine ibyo byose haje kuzamo umuntu bita Miki, yaje atewe kugira ngo tumuzi uyu munsi. Miki rero inkomoko ye ituruka kuri inkomoko ye, ntabwo ngiye kuvuga havuka cyangwa se turi muri show kugira ngo bakakanya tuhe tumubona. Ni Regis, nutazi ko ari Regis uwo muntu sinzi kereka bugitama mboga cyavutse ejo, sibyo Regis yubatse Miki 0 up to Z, sibyo ariko ka kantu ko kuba urumva iyo umuntu aba umwami yahaye amata, urumva bamwimye amajwi, cyangwa umuvura ijisho bugacya akarigo kanorera, nibyo byaje kuba kuri Regis. Regis arabwubatse cyane, Miki ni cyiza physically ako kantu urakumva, oya Miki ni mwiza physically gusa, nta kindi ndengeje, nta kindi nongeyeho, urumva nta dodo ndi kujya, navuze physically, urumva navuze physically, urumva ubwo ahandi ntago sito aho ngaho twahatarutse ahandi. No kuba ari mwiza birahagije, ibi ntabyo tuzi. Ibibi ntabyo tuzi, reka twe tumuzi kuri nyine ni Miki, ni mwiza gutya ni mwiza nk'igistate twasanga giteretse hariya, urumva gusa ibyo ntabwo tubivuze, urumva umuntu uri ku ruhande uvuga nta bwenge ntabyo tuvuze, sibyo ariko bro reka nkubwire, umuntu naguha opportunity zikugeza ku cyiza, sibyo akagerageza uburyo ki utera imbere, urumva akagukura mu murimo wa undi buntu wa Kigali wisheya cyangwa kwikorera ku giti cyawe, urumva akagushyira ku murongo. Mani buriya batipe y'umutipe ashaka kubona umubebe, akabona umubebe ni mwiza 100%, sibyo wenda kuko umubebe kandi kujya kure n'umushuti wanjye ari umubebe yabonye mani mwiza fresh, nawe wareba ukamukunda, umujama mushora buri kimwe cyose, ariko inyiturano yamwitoye bro. Nyine umujama nuko yari afite amafaranga, ni umusoja, urumva yegiye yikomera ahita yijyana mu kamisiyo, urumva abona ibindi biceri kubera amaze kumugira imbwa,
imyiturano yamwitoye yavuga ati njye ntabwo ndi kuri level yawe ubona nzi nawe duhuye koko abantu bashiki bacu ngira ngo baregeye ibyo biza kubaho ariko noneho ndagira ngo tuze gukomeza kuri iyi ngingo umaze kutubwira akazi Regis yakoze tutabijya muri detail akazi Regis yakoze kuri Miki tutabivuze kuri muri detail noneho mbere ko kugira ikindi kibazo kukubaza reka no turebe Miki guhura na Aga ese Miki yafashije Aga iki kugeza uyu munsi aha tukira kuri aho buriya Nuza Regis yasize izina anamusiga amafaranga ayasiga Miki urumva ariko buriya abakobwa ashobora gukundana n'umujama ufite amafaranga umusaza uri hariya ufite amafaranga cyangwa se wamujama udashamaje waho ngaho urumva umutaho buri kimwe cyose akemera akaza mukajya mukora ibyo mukora za wuncense zigakorwa atabishaka ibintu byose bigakorwa atabishaka agafata ya mafaranga yawe umuha urumva akayajyana hehe ku kajama k'amabwa k'amafuti urumva abakobwa tuvuga n'abana beza kugira ngo kuvuze n'abana babi ejo nashwana nawe utibashaka ko nabansura ahubwo abakobwa n'abana beza mu buryo bumwe cyangwa ubundi urumva kubera iryo tinya akantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi byo gatinya umukobwa yibarira tunari kureba yirebera kano gakamera karaha ntago ari kureba kameramani uri inyuma yayo abaragwa bakameramani tujye tubavugira ntago ari kuyireba uko bareba ubazi ko kamera ari ikora byose kumbe kamera mani ni uri mu kazi adahari si byakorwa urumva rero ubwo atangira gufata bya bindi Nuza Regis yamuhaye byose abyimurira kuri Aga nibwo wese yazana style urumva ngo nababyara urumva abana bavuga ati nagabana arababyara murababyara gute waresano rya Aga ugasanga ntarihurira n'ijyambere urumva sare bimwe twavugaga urumva nyine ubwo bari kwigana uko bazabyarana saba byarase ubwo Miki ariko buriya mwana akamubwira hari ikintu abantu batiga bakoze discipline urumva ikinyabupfura nyine discipline nyine n'ikinyabupfura sibyo igifaransa urumva ubumuntu bro ntabwo babwiga bakoze ubumuntu ntabwo babwiga bakoze ok sistirije tampure avec tout le monde igifaransa turakivuze urumva hari ibintu utiga ukoze urumva ubumuntu si wabwiga ukuze ubumuntu utahawe n'ababyeyi bawe ubumuntu utahawe na mwarimu wakwigishije nasari kugera segonderi cyangwa kugera segonderi urumva ubumuntu utakuye mu baturanyi neva ntabwo uzabubona ukuze niyo mpamvu nzakugirira neza aka kanya sibyo ejo ugahita ubyibagirwa direct ugahita utangira koma ka mama bya bindi bavugaga urumva nyine hari uriya nakugirira neza babashiki bacu ku mihanda bajya bavuga ngo nakubagirira neza ariko ntabwo ariko biri bakabibagirira neza utagamije inyungu gusa nyine ukamenya ko nta kintu uzamusaruraho ngira ngo wenda njye ntabwo tubize kujya muri detail nyinshi z'ibintu byagiye bibakoze ko byabaye ibintu birebire ariko tureba kuri utuntu tumwe na tumwe turi hagati aho ngaho mu mubano wagiye uranga mu bantu uyu munsi tuvugana izina Aga afite ugiye n'ibyo yari afite mbere harimo itandukaniro mbere y'uko Miki ahagera nuko na Miki kuva yahagera ukurikije wenda uko bimeze ngira ngo tugere no ku musozo twe kubitindaho bifite ba nyirabyo kandi bose n'abantu bakuru bafite abantu bari hafi ngira ngo Kiramani yatangiye process yo kugira ngo
abungi cyangwa se bareke izi saga, ariko nicyo ushaka kwibutsaho ni kimwe, ni uko mu magambo bari gukoresha bo ku mpande zombi harimo ibintu bari gukora, yaba amagambo bari gukoresha, yaba ibintu porosesi, harimo ibintu bigize icyaha ku buryo batabyitondera bishobora kugira ingaruka. Kujya mu ma SMS y'umuntu ugapurintinga ibintu runaka biri muri privacy runaka bigize icyaha. Amagambo agenda agarukaho ngira ngo haraho Miki avuga ati wambwa we, haraho yavuye isi inzoka, ni ibintu bimwe bigiye biri aho ngaho bigize icyaha. Reka dusoreze kuri iki rero, ukurikije situation uko imeze, ugakurikiza ayo magambo ari gukoresha, ibikorwa ari gukora, uri bari kubikoramo, hashobora kurekamo ibintu bigize icyaha, bagira inama rero dusorezaho. Ubutumwa n'amasezerano twigendera. Nibyo nababwiye, urumva Miki nareke kujya ashotora Noze Regis, kuko ntabwo igisubizo ari ukwicara bahererekanya amagambo kuri iyi. Nimba mushinja ngo ibi yarabikoze, impamvu bimubabaza nibyo ndi kuvuga, ni uko we yabikoze. Ibyo ntabwo tubiveho. Regis nawe urumva nk'umuntu w'umugabo ntabwo ko yari guterana amagambo n'umugore, sibyo? Ibyo ni bya bindi n'uruca abana. Umuntu w'umugabo ubundi iyo umugore akwatatse uraceceka ugatuza. Uriya n'umugore w'umugabo, sibyo? Nta nubwo ari umugore w'umugabo, ni habara, kuko naho basezeranye, ntaki isa n'isa undi yaca amayenga, sibyo? Rero bashyira agapira hasi, ni byinshi bazahuriramo mu kibuga kimwe, sibyo? Ubundi barebe ko iterambere rye ridakomeza. Kuba yaramugiriye neza ntabwo bivuze ko akomeza amushotora, kandi kundi nawe yaragafasha akagera kuri success, ntabwo bivuze ko agomba kwicara aherekanya n'umuntu wagukubanje, cyangwa se iyo umuntu agukubise bwa mbere bwa kabiri yagusubira, uwagufashije bwa mbere n'ubutaha yagufasha, kimwe nuko nawe wamufasha. Ndumva nta kindi narenza kuri ibyo ngibyo. Reka rero tugushimire, tunasoreza aho ngaho, dushimire abadukurikiye, tubabwire ngo ni abantu b'ingenzi b'umumaro cyane, abakozi bahora natwe mu biganiro bigiye bitandukanye, turabakunda, dusubire ubutaha. Wakoze cyane. Ciao.